mu mwaka w'2002 n'imyaka 8 nyuma genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ingaruka za genocide yakorewe abatutsi ziracyari nyinshi. Hari hakenewe imbaraga zikomeye ngo abanyarwanda bongere kwiyubaka. Mu gutanga igisubizo ku bibazo byari mu Rwanda, bamwe mu baturage biyemeje kuba ba mbere mu guteza imbere umugore mu yahoze IPFG ya Gikongoro, maze bashinga umuryango wa IPFG Initiative pour la promotion féminine de la IPFG du Congo. IPFG ni umuryango utari wa leta wavutse mu mwaka w'2002, uvuka ufite intego yo gufasha abagore mu cyari ntara ya Gikongoro, ugamije kubafasha kwiteza imbere. Yakoranye rero n'amagurupe anyuranye y'abagore, amashyirahamwe, amakoperative. Icyo gihe yakoreraga mu cyari ntara ya Gikongoro. Uyu munsi ni mu turere twa Nyamagabe na Nyaruguru. Umunsi ku wundi intego za IPFG zagiye zigerwaho. Abagore bafashwa byinshi ndetse bibafasha kuva mu bwigunge. Intego za IPFG zaje kwaguka biva ku mugore gusa, ahubwo biva gufasha umuryango muri rusange mu kuwuteza imbere, ariko himakazwa ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Mu mwaka w'2010 IPFG ihindura izina hagendewe ku ntego nshya, maze iba Initiative pour la promotion de la famille et du genre. Ibona yuko gufasha umugore gusa bidahagije, ahubwo ihitamo gufasha abagize umuryango bose, ni ukuvuga umugore, umugabo, umwana w'umukobwa n'umwana w'umuhungu. Ariko ubu yaguye imbibi, ubu iri gukorera mu karere ka Nyamagabe, Akanyaruguru ndetse na Kanyamasheke. Kugera ku ntego zayo, IPFG yakoze byinshi bikubiye mu nkingi eshatu z'ingenzi, kandi umusaruro wabonetse ugaragarira buri wese. Mu kuteza imbere umuryango rero bifashe bica mu nkingi eshatu. Ya mbere ni uguteza imbere ubuhinzi n'ubworozi hitabwahinagurikira mibi y'ikirere. Inkingi ya kabiri ni gufasha umugore n'umukobwa kwiteza imbere, hirindwa n'amakimbirane mu miryango, cyane cyane ko tuzi ko iyo wongereye umugore ubushobozi ndetse umuryango ubyungukiramo cyane. Indi nkingi ya gatatu ari nayo ya nyuma ni ugufasha abaturage dufatanyije n'inzego z'ibanze kugira uruhare mu bibakorwa biciye mu mihigo. IPFG yakoze ibikorwa bitandukanye harimo icyo twatwita kongera umusaruro w'ubuhinzi bw'ibigori na soya, ariko biciye muri mu kubyongerera agaciro value chain yayo, aho twafashije abahinzi barenga 600 kongera umusaruro w'ubuhinzi, kuwusarura neza no kuwubika neza ndetse no kuwongerera agaciro. Aho twari dufite na unité de transformation, twabashije gufasha abaturage kubigisha ku bijyanye n'imihindagurikire mibikirere ubwayo, ndetse tubafasha no kugira ngo bikorere amakarita mu midugudu iwabo arebana yerekana ingaruka zatewe n'imihindagurikire mu kirere, bakagena n'ibikorwa biza gusubiza za ngaruka zatewe n'imihindagurikire mu kirere, ariko tukanabafasha no kuyishyira mu bikorwa. Abagenerwa bikorwa ba IPFG uyu munsi bishimira umusaruro mwinshi bari kubona mu buhinzi bwabo kubera gufashwa na IPFG. Ubundi ikintu cya mbere nababwira ni ukubashimira, kuko ugeranyije naho ugereye muno mudugudu gukoramo imihindagurikire mu iterambere mu baturage bose yarazamutse cyane, byazamutse cyane ku buryo korora amatungo banza zimaze kuba nk'100% ku murimo w'umuturage wese utuye intahangara. Ariko noneho ikibazo kindi cyo uko mbere zari bameze, imboga nta mboga twagiraga nta kiri, ariko haje kudushishikariza guhinga cyane cyane gukora ibyo bita imirima mihimba, tugakora imirima ahitariri kandi tutakekaga kandi hakava umusaruro. Iyo mirima yagifasha uno mudugudu ku buryo ku kibazo cy'amafaranga nk'ubu ngubu kugira ngo umuntu ashobore kubona umunyu cyangwa se isabune kwari kujyana ibishyimbo imyaka, ariko ubu ngubu ntawe ukirirwa ajyana ibyo ngibyo. Igihe kigeze ni ukujyana imboga ku isoko zikadufasha ku bintu byose bifatika. Kuba imboga byaramfashije nk'aha mpinga buno butunguru
harishyimbo nahezaga ariko ubutunguru meza nkuramo amafaranga kafasha mu byo mu rugo hari igihe tububika tukabwanika kazagira igihe bugira isoko kagurisha bikagufasha ibibazo byo mu rugo n'iby'abanyeshuri kabikemura ikindi kwafasha abaturage gutera ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'imbuto hafi ibiti birenga 100,000 mu gufata amazi y'imvura guharwa nk'isuri IPFG yatanze ibigega bifata amazi y'imvura maze abagenerwa bikorwa bayifashisha mu buhinzi bukorerwa ku buso buto bwiganje mu bw'imboga n'imbuto ibyafashije mu kurwanya imirire mibi mu miryango ifashwa na IPFG IPFG yaje dukora n'ubundi giye narahingaga imbuto ariko nkajya mvoma amazi nyakura mu kabande mu ipipa tudaha tugatereka amapipa none ubu ngubu yaraje impikigega ndavomera noneho naguye imbuga EPFG yamaye amahugurwa amahugurwa nta kitampuguyeho nibi by'amazi ni iki no kongera umusaruro nizi imboga uko tugira batweretse uko tuzirapa nawe ukamenya kwikorera salade ubu nabikora ndabizi nta kibazo nta kitampuguyeho kigega cyarakoze kuko no mu mpeshyi ntabwo nabashaka kuba mfite imboga kubera kuvoma kure ariko impeshyi yose uyu mugoro wacu barabizi nabantu yabasha kunsura muri iyo mpeshyi kuko ari kwa munani basaba imboga zanjye nta kibazo zifite kubera ko nabonye ikigega byanyoroheye nyine kubona n'izo mboga nyine aya mazi yo ku mazu uretse no kuba dusigaye tuyabyaza umusaruro yaranatusenyeraga yakukumuraga ubutaka ugasanga inzura naganye ukabona ni ikibazo ariko ubu ngubu ntabwo agikukumura ubutaka kandi noneho tuyabyaza n'umusaruro ku buryo bugaragara tuba dufite imboga mu gihe cy'impeshyi ubwo rero by'umwihariko tubikesha uyu mushinga wa IPFG waduhaye amahugurwa cyane cyane hakunze kuba hariyo umudamu wanjye ariko n'ubundi amahugurwa bahabwa agiriye akamaro umuryango nk'ubu dufite umurima w'ibitunguru dukesha uyu mushinga wa IPFG ku buso bunini hepfo hano rwose ari ahantu muri muherereye ku buryo ubu ngubu tubara ko mu minsi iri imbere dushobora kubonamo amafaranga tuwajyanye ku isoko mbere jyewe imboga narazihingaga ariko uburyo nazihingaga ubona ko hari icyahindutse nazihingaga ari nko gushakisha amaramuko cyangwa se igihe cyose simbe nzifite igihe cyose simbe nzifite ariko ubu ngubu aho ngereye ahangaha igihe cyose wantungurira haba mu mpeshyi haba muki nkorana imboga bityo nka sinjya kugura imboga ku isoko kandi noneho nkabasha nanjye no kuba nabasha gusagura n'isoko naryo n'abandi bakangurira ukabona ko ibyo bintu ngenda mbigira nk'ubu sinagiraga n'ibiti by'imbuto ibi ngibi nabyo nabiteye aho mbashije kubonera amahugurwa bagenda badufasha kutuha ubumenyi bw'uko twagenda tubikora ikindi rero twakoze muri kugwanga n'impindagurike mibikire ni amashyiga cyangwa se rondereza zirondereza ibicanwa kuko tuzi ko abantu bakoresha inkwi nyinshi mu kugira ngo babone ibyo dufungura niyo mpamvu rero ni gahunda y'amashyiga ubu amashyiga ari hafi agera hafi 600 yaratanzwe hari ari fixe mu bikoni abadafite ibikoni no twagiye tubashakira bishobora kwimukanwa ariko zirondereza ibicano mu kurengera ibidukikije IPFG yagiye mu ngamba ikomeza gutera ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'imbuto mu kubigeraho neza yakoze pepiniere irimo ibiti bisaga 200,000 ibyafasha abaturage benshi kongera gutera ibiti mu mirima yabo zaba imbuto ndetse n'ibiti bivangwa n'imyaka badushyiriraho amapepiniyeri ku bufatanye natwe mu ruhare rwacu abaturage hanyuma dutegura ibiti bitandukanye ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'ibiti by'imbuto ari byo muri kureba hano hose mbere rero aha turi hari ahantu habi cyane hatagiraga igiti hari hamba ubusa
ku buryo habaga amasuri haba inkangu murabona ko hegereye na kariye iri hari ahirya ariko ku bufatanye bwa IPFG n'abaturage ndetse binyuze mu mapipiniyeri badukoreye babashije guhombeka ibiti byinshi guhera 2017 bakiza kudufasha ubwo niho twatangiye gutera ibiti urabona ko urebeye nka hano ibiti bimaze kuhagera ari byinshi mu gukomeza gufasha abaturage kwiteza imbere IPFG yatanze inkoko 10,000 ku miryango kugira ngo babashe kwivana mu bukene barwanya imirire mibi bituze kuri amatungo mu batanze uretse inkoko 10,000 kandi IPFG yatanze inkwavu ndetse n'ingurube kuri iyo miryango kugira ngo ikomeze kwiteza imbere ariko kandi teze imbere n'ubuhinzi bwabo babona ifumbire nga IPFG rero ndawushimira uburyo wanteye inkunga y'ubworozi bw'inkoko kandi buri munsi ziratera ni ukuvuga ngo izi nkoko zimaze gutera amagi arenga 200 je sinayabara ngo nyashobora ariko ararenga 200 ayo magi rero nyakoresha mu buryo bwo kugira ngo turandure imirire mibi mu rugo ndetse nkanayagurisha nkabonamo amafaranga yo kugura ibikoresho by'abana ku mashuri amakaramu amakaye n'ibindi ubundi nkagerageza kuyaha abaturage bafite abana batoya bataragera ku magi kugira ngo bagaburire abana babo barwanye iyo mirire mibi ikintu rero ingurube bampaye amfashije mbasha kubona ifumbire y'ingurube uko nabibonye itinda mu butaka izi imboga mba nafikizeho ifumbire y'ingurube hanyuma ikindi nuko ingurube bampaye yabashije kubwagura hanyuma nkuramo udufaranga tugenda tumfasha mu yindi mirimo yanjye ya buri munsi n'umundi dushishikariza abo twazihaye kugira ngo bagende bitura hagati yabo umubare rumaze kuba munini izo navugaga izo twatanze direct abataragiragaho baba nabo IPFG yarabazirikanye aha IPFG yubakiye imiryango 9 itaragiragaho iba maze batandukanwa no kuvirwa kunyagirwa naranyagirwaga nari mu kazi unyagirwa mvirwa kibyatsi abana nk'abatwikira imisambi bayobozi beza rwose Perezida Paul Kagame yarankoreye nawe n'uyu mushinga warakoze byawuzanye Imana igihora ibaho umugisha nari bankuye mu kaga nako ariyo muri programu yacu twagiye dufasha abaturage kubaka amazu no gusana aho amazu agera kuri 12 yasanwe andara nubakwa mu murenge wa cyane cyane mu murenge wa Cyanika mu gukomeza guteza imbere icyaro abaturage bahabwa amazi meza amariba yari yarashaje andi yaramaze gusenyuka burundu IPFG yaravuguruye maze abaturage batangira kuvoma amazi meza hafi yabo bibaviramo kwimakaza isuku mu miryango yabo no kunywa amazi meza iriba ngiri rirahari rirazana amazi menshi iyo utezemo ijerekani ni ukuvuga ngo nta n'iminota itanishira ariko mbere nta mazi twabonaga ubu rero twarishimye cyane nk'abaturage IPFG yaradukoreye yagize neza cyane kwese nk'umudugudu twari tubabaye nta kongera kuryangiza ngo amatungo ajye maryangize yenda amazi ayobe cyangwa barisenye tugomba kurikora neza yewe ndetse by'umwihariko kubera ukuntu rishimishije yewe ngomba kujyanza nk'ari kubura nta ubimbirisha IPFG kandi yagize uruhare rutaziguye mu guhanga imirimo ifasha abagore n'urubyiruko mu kwiga imyuga kandi uyu munsi abarangije ni urugero rw'ibishoboka mu kwiteza imbere umukinga wamfashije kwiga imyuga ijyanye no gutunganya imisatsi turangije kwiga wadahe n'ibikoresho mbere ntarajya kwiga nari mbayeho mu buzima butari bwiza kuko nta kazi nari mfite narangije kwiga mfite imanita ariko nta kazi nari mfite yumva ko mbese nari nibereyeho gusa nta kintu nkora nza kugirwa amahirwe rero nimushinguza kubaho mba umwe mu batoranyijwe nyine njya kwiga ibikoresho baduhaye mu bijyanye nyine no gutunganya imisatsi y'abadamu ndetse n'abagabo harimo amakasike utudetosi udukoseshe imashini zogosha miruwari n'intebe ndetse n'amakinyo
abagera kuri 60 IPFG ku nkunga ya RGB twabarihiriye bakajya kwiga imyuga barangiza bahabwa ibikoresho bo barimo barakora ndetse hari nabandi 300 bo bigishijwe cyane cyane urubyiruko kureba amahirwe bakikije ndetse bakabyazwa n'umusaruro ku nkunga ya idisa kazi kanoze nabo kandi bamwe batangiye gukora imirimo itandukanye kuko bize neza gukora akazi kanoze fasha abantu kwibumbira mu bimina kugira ngo bihangire imirimo iciriritse itari y'ubuhinzi ariko natwara abo tugenda duha ubwo bushobozi faranga cyane cyane abagore kugira ngo bakore indi mirimo idashingiye ku buhinzi kandi bagira icyo winjiriza mu muryango ariko tugenda dutanga amafaranga ari hagati y'35 kugira ngo bakore ubushabitsi butoya aho tumaze gufasha abadamu barenga 50 ku nkunga y'ibihugu by'umwe bw'Uburayi na Trokere IPFG yagize uruhare mu kongerera ubushobozi abahinzi bato societe civile n'abayobozi b'inzego zibanze mu kugira uruhare muri politike z'ubuhinzi ku nkunga ya Trokere kandi IPFG ifatanyije n'ubuyobozi bw'akarere yatanze ibiribwa ibikoresho by'isuku imbuto zitandukanye zo gutera n'indangururamajwi mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 mu muryango nyarwanda by'umwihariko mu murenge wa Cyanika Gasaka na Kibirizi ya karere ka Nyamagabe IPFG nk'umunyamuryango wa IPC bagize uruhare rufatika mu gutuma abaturage bagira uruhare mu bibakorerwa cyane cyane mu mihigo bahiga ndetse no kwesa imihigo aha kandi IPFG nk'umunyamuryango wa IPC bashyizeho ibyapa ndangamihigo aho abaturage baza kubona uko imihigo igenda yeswa mu mirenge yabo nyuma y'imyaka isaga 18 IPFG ibaye ubukombe uyu munsi imaze kwibaka mu nzego zose cyane cyane twashimira board yadufashije kugira ngo ibyo byose tubigereho iduhe ibitekerezo biri strategic haraye IPFG ifite uburyo bw'imikorere buhamye ifite ibikoresho by'ibanze abantu bashobora guheraho bifasha abakozi kujya kuri tere abakozi muri office ndetse na office nshyashya noneho yagutse abakozi barimo tushwana cumbikiramo n'abandi kugira inyandiko zihamye kuko zigaragaza ko organization igenda ikura izo zirahari zitandukanye website ubu turayifite abayobozi bo mu nzego z'ibanze bashimiye ibikorwa bya IPFG kuko byafashije cyane mu iterambere rusange ryaba iry'ubuhinzi ubworozi ndetse no kurengera ibidukikije ubona ko ntibyabaye inyungu kubafashwa n'umushinga gusa byabaye inyungu muri rusange muri utwo tugari twose gusa wenda mu tugari tarakoreramo ubona ko ibipimo bikiri hasi ugereranyije n'aho ikorera ibyagezweho ni byinshi gusa byose byabayeho ku bufatanye buhoraho bwa IPFG n'abafatanye kuko banyuranye uyu munsi bashimirwa ibyakozwe ibyo kugira ngo tubigereho IPFG ntabwo yabyifashije hari abaterankunga banyuranye dushimira cyane babidufashijemo anavuga Trokeya yatangiranye na IPFG mu mwaka w'2000 kugeza uyu munsi turacyari kumwe twabonye inkunga ya RGB twabonye inkunga ya Rete International ndetse n'inkunga ya IDC akazi kanoze ibyo byose rero nubwo twabonye izo nkunga twabonye n'inkunga ikomeye cyane y'ubuyobozi inkunga y'ubuyobozi bw'igihugu ariko by'umwihariko inkunga y'ubuyobozi bw'uturere dukoreramo ariko kandi turashimira cyane abafatanyabikorwa bacu kuko iyo bataza kubigiramo uruhare ngo babigire ibyabo ntabwo umusaruro twabashaga kuwugeramo IPFG Initiative pour la promotion de la famille et du genre irakomeje mu ntego zayo imbaraga n'ubushake birahari kandi intego zizagerwaho